musozi Karumeri habereye igitangaza baratangara. Imana ihoraho yerekanye gukomera kwayo, Imana yacu niyo kwiringirwa. Nesebeje izo mana zaba Imana urumurira mu ijuru ikongora igitambo. Eli afata ijambo ati dore Imana y'ukuri uko byari bimeze muri cya gihugu. Gusenga ibigirwamana byari byarahawe intebe, niko ko bari bakeneye kwibuka Imana ihoraho. Birakwiriye ko tugira ishyaka ryo guhamya ibyo Imana ihoraho tuyihamiriza amahanga bayimenye, bayizere ko ari yo Mana umutabazi wa Isirayeli yitwa Uhoraho. Niwe dusenga katwumva mu bibazo mu bikome, atubera ubuhungiro azaba amahoro wiringira muri byose. Birakwiriye ko tugira ishyaka ryo guhamya ibyo Imana ihoraho tuyihamiriza amahanga bayimenye, bayizere ko ari yo Mana umutabazi wa Isirayeli yitwa Uhoraho. Niwe dusenga katwumva mu bibazo mu bikome, atubera ubuhungiro azaba amahoro wiringira muri byose. Izina ry'Uwiteka tuvuga ibyo yakoze mu buzima bwacu. Inshuro nyinshi twiboneye kubaka kwisumba byose, mu butayu yatuvomeye amazi. Ntibashagukesha ijoro ribi, agahinda n'amarira ikabindura ibyishimo. N'ukuri sikwiye kumenya ineza yayo nyinshi, kuko uko bimeze mu minsi ya none abantu barahangayitse bahagaritse imitima. Bamenyesha ko idukunda ari Imana yacu ihoraho. Birakwiriye ko tugira ishyaka ryo guhamya ibyo Imana ihoraho tuyihamiriza amahanga bayimenye, bayizere ko ari yo Mana umutabazi wa Isirayeli yitwa Uhoraho. Niwe dusenga katwumva mu bibazo mu bikome, atubera ubuhungiro azaba amahoro wiringira muri byose. Birakwiriye ko tugira ishyaka ryo guhamya ibyo Imana ihoraho tuyihamiriza amahanga bayimenye, bayizere ko ari yo Mana umutabazi wa Isirayeli yitwa Uhoraho. Niwe dusenga katwumva mu bibazo mu bikome, atubera ubuhungiro azaba amahoro wiringira muri byose. Munyemerere mu gihe kigufi cyane dutekereze ku magambo bamaze kudusomera. Baririmbye bamaze kutwereka neza akamaro k'ubutabazi. Bamaze kutubwira akamaro k'ubutabazi. Baririmbye Imana ishobora byose ibaha umugisha. Nyemerera urambure ubutumwa bwiza bwa Yesu Kristo uko bwanditswe na Yohana. Igice ni icya 17. Unkundire
uhere ku murongo wa mbere usirize ku murongo wa 26 iyo mirongo yose igize icyo gice urayisanga ivuga ku isengesho Kristo yadusengeye ku isengesho Kristo yagenje ati yadusengeye ni uri buze kubisanga nyemerera ntabwo ndi buze kubisoma byose ndaza gusomamo bice cyane ariko wumva imigabane igize iri sengesho rirerire Kristo yasenze ari mu cyumba cyo hejuru ari kumwe n'abigishwa be rigabanijwe mw'imigabane 3 y'ingenzi mugabane wa mbere utangiriye ku murongo wa 3 ukusirize ku murongo wa 5 aho we ubwe yisengeye ucyo usenga wisabire gusenga gukingura ijuru haleluya ntugahuge gusenga ntukagira itendwe ryo gusenga jya wisabira usabire n'abandi usabire n'umurimo w'Imana umugabane wa kabiri uboneka ku murongo wa 6 kugera ku murongo wa 19 aho yasabiye 11 kuko wa 12 yaramaze kubakurwamo ariwe Yuda Iskariota Yesu asabira abo barakeshejwe ibyabo no kumukorera asabira abo bagombaga kujya hirya no hino ku isi babwiriza ubutumwa bwiza yarabasengeye reka mbonere kuvuga mu mvugo ngufi cyane ngo yasabiye abapastoro haleluya cyumvise kiri kumvikana cyumvikanye neza mugabane wa 3 wanditswe uhereye ku murongo wa 20 gushika ku 26 yasabiye abizera bose rusange niho ndi kwifuza gusoma burya nawe yaragusengeye burya koko yarabizi neza twe bite umva neza umurongo wa 20 uranditswe ngo sinsabira ababonyine abo 12 nibo yavugaga sinsabira ababonyine bari mwisi sinsaba kubakura mwisi ahubwo barindire mwizina ryawe sinsabira ababonyine ahubwo ndasabira nabazizezwa ni jambo ryawe haleluya iyo uhagurutse ukajya kubwiriza Kristo aba yaragusengeye kandi abagusengera baririmbye beza Yesu yarabasengeye kandi nubu arakomeje kugira ngo ubutumwa mubwiriza ugire imbaraga ku mitima y'ababwakira umva neza uyu murongo urakomeje ngo ahubwo ndasabera n'abazanyizezwa n'ijambo ryabo ngo bose babumwe nk'uko uri muri jye data nanjye nkaba muri wowe ngo nabo babumwe muri twe ngo abisi bizere ko ari wowe wantumye nanjye mbahaye ubwiza wampaye ngo babumwe nk'uko natwe turi umwe murongo wa 23 jyewe mbe muri bo nawe ube muri jye ngo babumwe rwose ngo abize ngo abisi bamenye ko ari wowe wantumye ukabakunda nk'uko wankunze incamake y'ibyo tugiye kwiga iravuga ngo ubumwe ni iki ubumwe ni iki uyo wumvira ijambo ubumwe ubumwe wumva iki ubumwe hari ibibazo byinshi nibajije maze gusoma neza imigabane 3 igize irisengesho Kristo yasenze icya mbere nibajije ubumwe ni iki icya kabiri ubumwe bumara iki icya gatatu abafite ubumwe barangwa n'iki icya kane kuki ubumwe bubuze icya gatanu twabubona dute Yesu ashimwe twabubona dute reka mbonera kukubwira ngo ubumwe aho buri ni igisubizo cy'isengesho Yesu yadusengeye aho butari ni imbaraga y'ikibi kuko w'amatage ari nta Kristo buri muri iyo mitima aho ubumwe buri Kristo bari aho hantu haleluya none ubumwe ni iki ubumwe ni imbaraga isenya inkuta zagatanya miryango abari amahara kwinshi bagahuriza mu mujyi umwe haleluya ubumwe bumara iki ubutuma tugera kuri byinshi naho umunyantege nke ari akaba intwari haleluya naho umunyantege nke ari akaba
gitanda hari ubumwe bakora batavunitse urugero aho umugabo n'umugore bari bahuje bagera ku iterambere itsinda ry'abantu biyegeranije bagahuza bagera kuri byinshi ntabwo nzi niba byumvikanye neza ariko reka ntangure urugero ubaye ufite akagatoki konyine akagahera konyine nubwo rwaburu nubwo rwabigikumwe nubwo rwaburu rurerure urutoki rumwe ntabwo rwagukarabye birikumvikana ntabwo rwagenze rute ni impamoda ntabwo rwagukarabye kandi hari ubumwe tububona neza nk'igisubizo cy'isengesho rya Kristo bamaze kugera ku munsi wa Pentecote bamaze kwiyegeranya bamaze gusenga bamaze kunga ubumwe dore uko byanditswe mu byakozwe n'umwe igice cya kabiri ku murongo wa ibyakozwe n'umwe igice cya kabiri umva neza maze ubisobanukiwe haranditswe ngo umurongo wa mbere umunsi wa Pentecote usohoye bose bari bari hamwe mu mwanya umwe bahuje umutima iyo aka kajambo kirengagijwe amateraniro yacu abimpfabusa guhuza umutima guhuza iki guhuza umutima ntibisobanuye guhuza uburemere bw'ibyo twizera ntibisobanuye kuba turi ku kigero kimwe cy'ibyo twumva ntibisobanuye kuba tutashobora kubazanya ibidufasha ariko ndakubaza ukanyunganira kandi ukanyunganira neza nk'uko bikwiriye haleluya nta kuzora nta gucyocyorana nta gutegana imitego ahubwo mu mwuka umwe haleluya icya kabiri kugira ngo dushobore kubona neza umusaruro w'iri sengesho Kristo yabasabiye kandi yadusengeye urabibona muri icyo gitabo cy'ibyakozwe n'intumwa igice cya kabiri unkundire wumve cyane umurongo wa mirongo ine kugeza ku mirongo ine na karindwi haranditswe ngo nuko akomeza kubahamiriza n'andi magambo menshi arabahugura ati mwikiza b'iki gihe biyobagiza nuko abemeye amagambo ye kuri uwo munsi abemeye amagambo ye barabatizwa bongeye kubasanzwe kuri uwo munsi baba nk'ibihumbi bitatu umurongo wa mirongo ine na kabiri bahoraga bashishikariye iby'intumwa zigishaga ahari ubumwe haboneka ubwuzu ahari urukundo haboneka ubwuzu kuko iyo urukundo rushize mu mutima w'umuntu rujyana n'ubwuzu yari agufitiye tumaze kirumvikanye aho urukundo rwashize rujyana n'iki rujyana n'ubwuzu yari agufitiye ababo rero bari bafitiye ubwuzu iby'intumwa zigishaga bagasangira ibyabo no kumanyagura umutsima no gusenga haleluya kandi umaze kumva ibyo ugakomeza ukabisoma neza umurongo wa mirongo ine na gatandatu ariko ntaragera ku wa mirongo ine na gatandatu nyumva nsomye umurongo wa mirongo ine na kane haranditswe ngo abizeye bose babaga hamwe bagasangira ibyabo haleluya babaga hamwe bagasangira ibyabo byose reka ne kuvuga ngo dusangire ibyacu byose ahubwo muyobozi numvise ko ari wowe muhuzabikorwa w'iri torero kubaza umuhuzabikorwa biranyorohera cyane gusumbya kubaza undi uwo ari we wese mwakunda mukagejuru mugahamagara abakuru b'itorero bagenzi bawe bagahagarara mu iteraniro aho bari nkabareba nkeneye no kureba isura yawe niba bigukundira imana ni nziza reka dusabe abayobozi b'itorero n'abakuru b'itorero bahagurikire mu iteraniro hanyuma umwigisha ababone none aba bakuru b'itorero ntekereza n'abayobozi b'itorero ndabona ari muri umunani niba ntibeshye n'abandi bagiye mu butumwa umubitsi n'umunyamabanga nabo bajya juru nabo barimo mfasha unkundire wumve neza iri jambo bagihagaze ngo abizeye bose babaga hamwe bagasangira ibyabo byose none ku murongo wa cumi wa mirongo ine na gatandatu ngo kandi iminsi yose bakomezaga kujya mu rusengero n'umutima uhuye n'iwabo bakamanyagura umutsima bakarya bishimye bafite imitima itishama noneho ku murongo wa mirongo ine na karindwi bagahimbaza imana bagashimwa n'abantu bose kandi uko bukeye umwami imana akabongerera abakizwa kandi ntuza gusoma no mu gice cya kane umurongo wa mirongo itatu na kabiri ngo abizeye bose bahuzaga umutima n'inama kandi nta n'umwe wagiraga ubwiko ku kintu ahubwo byose barabisangiraga none muyobozi ko tugeze mu kwezi kwa gatandatu
wenda nkeka ko mushobora kuba mwaratowe mu kwezi kwa mbere. Mu kwezi kwa mbere nibwo batangaje kuba umuhuza bikorwa n'aba batangazwa ko babaye abakuru b'amatorero n'abayobozi b'itorero. Muri aya mezi atandatu atambutse hari umunsi warobanuyemo ngo ugende ugura amateke, ugura imyumbati, ugura ibishyimbo niba kwizera kwawe kutakubuza guteka ibishyimbo n'imyumbati ngo mubivovore. Kuko hari abantu bagira kwizera kubabuza guteka ibishyimbo n'imyumbati ngo iyo babitekanye bakabihuza bakabirya ngo biba byasambanye baba bishe itegeko rya karindwi. Uko kwizera narakumvise mu basomyi ba Bibiliya, ariko ibyo ntibibaho. Muri aya mezi atambutse hari igihe waba warigeze gutegura ibyo, ugategura n'umubwiriza nkanjye cyangwa pastor cyangwa undi, bakaza mu rugo iwawe madamu wawe, nubwo nari namumenye ariko birashoboka ko ndibuze gutaha narebye isura ye, akaba yamaze gushigisha umusururu cyangwa amata cyangwa agashaka inshyushyu cyangwa agashaka umutobe w'ibitoki, maze mukicara mukarya mukumva kugira neza kw'Imana isumba byose. Muri iki kivi cyawe hari igihe wigeze ubikora? Ntabwo ndabikora. Arase muyobozi niba batakuririra bazakuririra. Ariko ubuzi yicaye agatebeza amenyo mu biryo by'iwawe, kandi ndi kubona iby'iwawe byaryohamwa. Byaryoha, biba biryoshye. None aba bagabo kuki utari wabahamagara ngo wicare musangire? Ubumwe budasangira bushingira kuki? Ubwo nyine twatsinzwe. Icyo ni icya mbere. Urundi rugero rwa kabiri, Abisirayeli baricaraga bagasangira ibyabo, intumwa zaricaraga zigasangira ibyazo. Hari igihe mwebwe nk'ubuyobozi bw'itorero mwari mwicara mugategura icyitwa purimu, nk'iteraniro ryose ukundi kuribona n'abari kuba hanze. Burya bari kuba hanze bitewe n'impamvu ebyiri. Iya mbere ni urukundo rw'iby'umwuka ruri kugabanuka muri bo. Iya kabiri ni amasano n'ubucuti biba byabatwaye bakirengagiza iby'umwuka. Ariko buriya tubaye twicaye buri wese n'isahani ye n'abari hanze baza. Hari umunsi umwari mwicarana mu bizera buri wese n'isahani ye, wenda mbwira nko mu myaka ibiri itambutse. Oya, nta na rimwe. None ko tugiye kuba mu badive nk'abadahambana. Bayobozi beza mwakwicara, murakoze. Ko tugiye kuba mu badive nk'abadahambana, mwari munsi neza ko muri riteraniro harimo uwaburaye akaba yaje gusenga. None uwo waburaye twamumenya dute ko ataradutakira? Ntaraganya, ntaravuga, ariko umuraritse ukayoborwa na mwuka ukamurarika akagera iwawe akarya. Hari ibintu bitatu bikorwa. Icya mbere, Imana yandika icyo gikorwa, itegeka marayika akacyandika ukazakibukirwa. Icya kabiri, wa muntu asohoza icyo Imana yatuvuzeho akagenda yogeza izina ryawe kandi utabimusabye. Icya gatatu, uba umugiriye neza ukarokora ubugingo bwe. Aleluya. None se kuki tudasangira? Ubumwe budashingira ku igaburo bumaze iki? Bumaze iki? Aha, reka nongere mfate urundi rugero rwa kabiri. Abagabo muri mwe avuga tumva, ndikumva ngifite akabaraga nta kibazo mfite, agira atyo. Ndumva mfite imbaraga nta kibazo mfite. Ntabwo tugiye gukirana, muhumure. Umugabo mwiterane uvuga ati ndumva ngifite imbaraga, agira atyo. Ariko nimutekereze ko hari ibindi ngiye kuvuga, ahubwo zamuri ikiganza. Aha, uwagutoranya nakwifashisha mu rugero rw'ibyo ngiye kwigisha, nawe uwagutoranya nakwifashisha mu rugero rw'ibyo ngiye kwigisha, ngaho muhaguruke. Mwigire hano imbere y'ameza. Ibitabo mwabisiga cyangwa se nabyo mubizane ntacyo bibabangamira. Egera ameza. Egera umutwe w'ameza neza, gutyo. Urakoze cyane. Mu Rwanda, Abanyarwanda, umuco wacu n'umuco wa Bibiliya n'ijambo ry'Imana, ugushyikirana kwacu no kunga ubumwe no gusabana kugirwa no guhoberana kwera. Naraye mbashimiye mbikuye ku mutima. Mu myaka yose mbwirije, ahantu hose nanyuze, ahantu mwantangaje, mwasohotse mugera hanze murahoberana, murasuhuzanya, murasabana, numva ndabikunze pe. Ntabwo nari mbizi, ni ubwa mbere nabibona. Ahandi basohoka pyo, buri wese anyuraho acaho yigendera. Ariko mwe nabashimye cyane, bitangaje. Maze imyaka 21 ndi muri uyu murimo.
ndikwitegereza ibiri kuwukorerwamo biri kumvikana mbireba neza n'amaso yanjye ubwo rero nabibonye numva biratangaje abayobozi beza munkundire ndabona uyu ari umudiyakoni ndabona uyu ari umukuru w'itorero mwankundira mu rukundo rwa kivandimwe guhoberana ntabwo ari uguhererekanya ibiganza gusa ntabwo ari ugukora naho murahoberana mukegamiranya igituza ninda ngaho muhoberane mukore mutyo iyo nkomyi iri hagati yanyu mwegamiranya inda ntabwo byagenza gute ntabwo byashoboka nta na rimwe muzigera mugera ku bumwe mutumvikana ntimuzigera mugera ku bumwe hari inkomyi hagati yawe na mugenzi wawe hagati yawe n'umugore wawe igihe icyo ari cyo cyose hari inkomyi ntimuri umwe muri imibiri ibiri nubwo babashyingiye biri kumvikana wowe na mama wawe ntimuzigera mugera ku bumwe wowe na so ntimuzigera mugera ku bumwe igihe icyo ari cyo cyose hagati yanyu hakirimo inkomyi keretse iyo nkomyi mubaye muyikuye biri kumvikana icya gatatu wowe n'umwizera mugenzi wawe wowe n'umudiyakoni mugenzi wawe wowe n'umuririmbyi mugenzi wawe wowe n'umukuru w'itora mugenzi wawe mutarakuraho inkomyi ndabarahiye ntabwo mushobora kunga ubumwe inkomyi mubaye muyikuyeho mwakunga ubumwe ubwo ayo meza ari hagati yanyu niyo nkomyi ntabwo yabemerera kwegamiranya ibitugu kwegamiranya ijosi kuri indi ubumwe kuri mwe ntibwashoboka keretse ayo meza bayakuweho reka tuyakureho rero uburatse gatoya buragendera kwibwiriza da bumvise ko hari inkomyi bagomba gukuraho kandi nabo bafite ishyaka ryo kuyivanaho ariko inkomyi kuyivanaho bisaba amabwiriza biri kumvikana hagati yawe na mwene so bisaba kumvikana bisaba kwaturirana bisaba kumwihanaho bisaba kumusaba imbabazi z'icyo wamuhemukiyeho kandi bisaba kubanza kubitekereza niba ari wowe wabikoze biri kumvikana ariko ushobora kuba utarabikoze ari wowe waguhemukiye akakubyazamo uburakari akakubyazamo iki akakuvutsamo uburakari akakuvutsamo urwango akagutera gutekereza byinshi nubwo yakwihana nawe uba ufite uruhare rwo kwihana kuko kumurakarira nabyo ni icyaha byabyumvikanye reka munyumve neza rero ahari ubumwe n'umunyantege ntiyahinduka iki ahinduka intwari aha rero hari agatoki ka gatanu dufite intoki eshanu ku kiganza zamura tubanze turebe zamura ikiganza cyawe cy'iburyo turebe urabona ko ufite intoki eshanu nta gatoki ka gatandatu gahari ngaho zihine gutya zihindura utya noneho nurangiza ucomeke mu mutwe w'ameza zamure zamure hejuru cyane uyihagarike kuri aka gatoki zamure hejuru cyane uyihagarike kuri aka gatoki ariko ahagarare neza ku gatoki ahagarare neza ku gatoki adahirimye birabananiye ngaho nimumanure mwururutse gatoya mutananirwa reka da murabona ko nabyo hakirimo ikibazo siko bimeze wananirwa kuko nimukenera ko twunga ubumwe ntabwo ari babiri bazunga ubumwe ntabwo ari abakuru b'itorero n'abadiyakoni n'abadiyakonikazi cyangwa amakorari azunga ubumwe ni itorero ryose mureke abadiventisiti umunsi wa karindwi twumve icyo bita ubumwe maze tuzamure ibendera rya kirisito tubaye twunze ubumwe uyu mujyi wose wamenya ukugira neza kw'imana bamenya abo turi bo niba cumi na babiri barahinduye isi mwe numvise muri kurenga 200 uyu mujyi mwawuhindura mu izina rya yesu none reka mbanze mbibarize nabonye nta karegeya mufite nabonye mufite na gahunda y'icyiciro cy'ubuzima kubize ubuzima bw'umubiri bazi neza ko aka karegeya ariko gatoki ka gatandatu biri kumvikana aka gatoki ka gatandatu kihariye amabanga atatu ibanga rya mbere si buriya ni amabanga atatu uramenya araba ane ibanga rya mbere karya byinshi gusumba izindi ntoki gakenera byinshi gusumba izindi ngingo z'intoki biri kumvikana kuko muri ko kaba kagizwe n'imitsi gusa nta gufwa nta gakenera byinshi gusumba izindi ntoki ibanga rya kabiri ugakomye kagukora ibanga rya gatatu ntacyo kagufasha ntacyo kagenza gate ntacyo kagufasha urugero ndaguha uyora amazi ukeneye kuyakaraba ukoresheje bya biganza kuko akagira uruhare kakayajojobya ntikagufashe ngo haze menshi ufata umuhini ku bahinzi
uri kugakobokera ngo kabeho ko wakubita kakidunda kumuhini kubita kidunda kumuhini kubakoresha ikaramu n'imashini tushobora kukifashisha uri gutayipinga ku mashini abakoresha telefone wari wakoresha karegeya ukutayipinga kuri telefone ntabwo byagukundira noneho kuba meshi abamesa uvuga utumwambaro ko ndika wikifashishe izindi ntoki ngo kazifateho kagire mu ingufu reka da uzabigenzure niyo umuntu agusibye akakujwigiza ukumva umwukura heze kanana binyuma izindi ntoki titaye ko nupfa nako karahitanwa n'urwo rupfu biri kumvikana umva none ikindi uretse umunsi mwatwigishije kunywesha isosi furusheti kuko kugira ngo ibiryo birambe byiyongere dore ko nta nabyo mwatwigishije kunywesha isosi furusheti n'imamo mu buryo bwose bushoboka ukabona umuntu ateretse hari igisuperi cy'isosi akakubise hariya n'ibindi ariko akaguha ifurusheti ntaguhe n'ikiyiko ngo unyweshe ya sosi mwatwigishije rero kunywesha isosi furusheti uko byamera kose uri yaranja kugira ngo urye arya buriya kwiyaranja ni ikinyarwanda wirwanaho kugira ngo urye siko bimeze ariko kera mu Rwanda uba batekaga inkono y'amashaza n'ibirayi bagakubita hariya ugakubita mw'indoki ugatamira amafufu agasigara ku ndoki agasigara no ku munwa batavanzemo umunyu mwinshi batavanzemo urusenda batashyizemo n'amavuta menshi none mwebwe muri gutuburira mu mavuta kugira ngo twijute tutijuse mu kanwa hijute ariko umuntu atariye iyo rero utamira utyo ubiyora aka kanyagwa ka gatandatu aka gatoki ntikiyunga ku zindi ntoki ngo haze ibiryo byinshi bisumbye ibyo bafite intoki eshanu siko mwabibonyera ahubwo akabimanabamo ikigeretse kuri ibyo mu bana abana muraho mwigeze murishaho intoki abana barishije intoki mugire buryo muzi neza nanjye narazirishije cyane muzi yo muri kurisha intoki mu ry'umuceri muzi ko umuceri ugenda unyoruruka uca mu myanya y'intoki siko bimeze aka gatoki rero ka gatandatu iyo ujabuye ukazamura hari mu mwijima ugakubita iryinyo ibyo watamiye byose ukabicira ibyo watamiye byose ukagenza ute ntacyo kagufasha ntacyo kagenza gate ndagusaba ku ngingo y'ubumwe no ku ngingo y'ibikorwa by'itorero ku ngingo y'ibikorwa by'umuryango ku ngingo y'ibikorwa by'abamufatanije ntukamere nk'akaregeya ntukamere nk'iki uri umunyarwanda uri mu itsinda uri mu mudugudu uri mu isibo uri mu gihugu uri mu itorero uri mu muryango ntukamere nk'akaregeya ntukamere nk'iki uramenye ntukabeho nk'akaregeya nk'agatoki ka gatandatu mba nsomye igitabo kugana Yesu ku rupapuro rwa 55 n'urwa 56 nkakureba nkakubwira neza ko kudakoresha imbaraga wahawe byose bizashoboka haleluya byose bizagenza bite hariya ndacyaburamo abandi nasomye mu gitabo ibihamya by'itorero ngo igihe abana b'imana begeranyaga imirongo bakegerana bakunga ubumwe satani yaratsinzwe mu izina rya Yesu kuko ari uzana amakimbirane n'amatiku n'ibindi nk'ibyo egera bagenzi bawe maze twumve icyo Kristo yadusabiye haracyarimo imyanya mutonde umurongo mugize murya murebe gutya oya reviriya wowe urcyo haracyarimo imyanya hano mwegera meza haracyarimo imyanya wankundira nawe ukaza muri imfashanyigisho haracyarimo imyanya wankundira ukinjira muri imfashanyigisho haracyarimo imyanya wankundira ukajya mu mfashanyigisho okay haraburamo umuntu umwe abayagiyemo iyi mfashanyigisho yaba nziza cyane jyamo nawe jyamo injiramo mwegeranye imirongo aha mubanza munyereke cya kiganza cyegereye aho ameza ari ubwo mwese muri kundeba fata izi ntoki zindi zisigaye uko arenye utya usige kariya gatoki konyine gahera ahari ubumwe umunyantege nyahinduka iki ngaho zamura 1 2 3 comeka mu meza uzamure turebe aha
murabona ko hari n'abatigeze bayageraho, murabona ko hari n'abatigeze bayageraho, murabona ko bishoboka. Ngaho nimwururutse amezi, mbasabiye mwese kubumwe mu izina rya Yesu.